ubukwe butangaje bwabereye muri Edeni, kuko ab'ijuru bose baje kubutaha. Adamu ahindukiye abona Eva iruhande rwe, umunezero watashe muri Edeni. Ubukwe butangaje bwabereye muri Edeni, kuko ab'ijuru bose baje kubutaha. Adamu ahindukiye abona Eva iruhande rwe, umunezero watashe muri Edeni. Imana ibabwiye iti muzabyare mwororoke maze muzure isi, umunezero watashe muri Edeni. Adamu aravuga ati akana karo ko mu mara yanjye, umunezero watashe muri Edeni. Aravuga ati akana kagufa ko mu magufa yanjye, umunezero watashe muri Edeni. Nukuri yarabonye umufasha bazafatanya, umunezero watashe muri Edeni. Imana ibabwiye iti muzabyare mwororoke maze muzure isi, umunezero watashe muri Edeni. Adamu aravuga ati akana karo ko mu mara yanjye, umunezero watashe muri Edeni. Aravuga ati akana kagufa ko mu magufa yanjye, umunezero watashe muri Edeni. Nukuri yarabonye umufasha bazafatanya, umunezero watashe muri Edeni. N'uyu munsi dufite ubukwe bunejeje, kuko uyu mukwe n'umugeni barushinze. Dore mwanejeje ab'ijuru bose, Imana nayo yamaze kumwenyura. N'uyu munsi dufite ubukwe bunejeje, kuko uyu mukwe n'umugeni barushinze. Dore mwanejeje ab'ijuru bose, Imana nayo yamaze kumwenyura. Kubera ko mugiye kuba ijuru rito mu rugo rwanyu, Imana nayo yamaze kumwenyura. Kubera ko mugiye kwerekana urukundo rwanyu mu baturanyi, Imana nayo yamaze kumwenyura. Birayinezeza iyo ibonye abavandimwe bahuje, Imana nayo yamaze kumwenyura. Kubera ko mugiye kuba ijuru rito mu rugo rwanyu, Imana nayo yamaze kumwenyura. Kubera ko mugiye kwerekana urukundo rwanyu mu baturanyi, Imana nayo yamaze kumwenyura. Birayinezeza iyo ibonye abavandimwe bahuje, Imana nayo yamaze kumwenyura. Ubukwe dufite rero ni igishushanyo cy'ubugiye kubera i Yerusalemu. Abera bazaba babaye abageni, Yesu ni uzaba ari umukwe. Ubukwe dufite rero ni igishushanyo cy'ubugiye kubera i Yerusalemu. Abera bazaba
uzaba ari umukwe. Yesu azavuga ati nimwinjire ngiye gukenyera mbagaburire. Yesu ni uzaba ari umukwe. Azatuyobora ku giti cy'ubugingo n'amazi y'ubugingo. Yesu ni uzaba ari umukwe. Nta mubabaro nta n'urupfu bizongera kubayo. Yesu ni uzaba ari umukwe. Yesu azavuga ati nimwinjire ngiye gukenyera mbagaburire. Yesu ni uzaba ari umukwe. Azatuyobora ku giti cy'ubugingo n'amazi y'ubugingo. Yesu ni uzaba ari umukwe. Nta mubabaro nta n'urupfu bizongera kubayo. Yesu ni uzaba ari umukwe. Nta mubabaro nta n'urupfu bizongera kubayo. Yesu ni uzaba ari umukwe.